hanyuma hano twicaye reka nibutse abadukurikiye ko ari ahantu heza cyane, ni hoteli hano mu Kabuga Kanyarutarama, hanyuma akaba ari kuri Desert Resort Hotel, akaba ari hotel nziza cyane ya igira ibikorwa bitandukanye byakira abashyitsi Kanyarutarama. Ukazamukaoze Tigo ugakata kanda kambere k'iburyo, haroroshye cyane kwamenya, ukagenda metro nya nka 300 ugahita ubona mu koko kwawe k'iburyo ananditse Desire Resort Hotel. Cyera bayitaga kuri Rouge Hotel. Naneza cyane. Nimero ushaka guhamagara kugira ngo nawe uhagere nkuko twakubwiye, ni uhamagara nimero zaho ni zahanga kuri hotel Desire Resort Hotel, uhamagara kuri 0 7 4 9 7 3 1 tazisubiramo shobora guhamagara kuri uje kuri Desire Resort Hotel ni kuri 0 7 4 9 7 3 1 barakwakira bakakakirana yombi twanabibonye tukinjira Desire kintu nakubwiraho tukigarukira mu kiganiro ikaze kuri mwese mubana natwe ku Kwizera Yesu TV ngendi Clement bagemahe turabakunda cyane kandi mukomeje kutwereka ko tubana namwe mu buryo umwe kubundi na turabubaha kandi burya commentaires zanyu zitwereka zikanaduha umurongo mwiza wo gukoreramo kugira ngo tubashe kugera ku byo mwifuza cyangwa tubatarira inkuru tubatumirira abatumirwa beza mwifuza. Uyu munsi dufite ibibazo bitandukanye bigenda byumvikana mu baturage cyane cyane abatujura abantu baba mu bintu bijyanye no gusenga bayoboka amadini ya Gikristo n'amatorero. Aba bantu bakunda kugenda bagaragara ko bumva inkuru nyinshi zitandukanye zituruka mu banyamakuru kandi abanyamakuru bavuga cyane ku bijyanye n'imiyoborere n'ubuyobozi bw'amadini n'amatorero yose ya Gikristo birumvikana. Uyu munsi twifuje kugira ngo tuganire n'inararibonye byanze bikunze si ubwa mbere mu mubonye ni kenshi twamugaruye nanone twamutumiye ni Apotre Mutabazi arongera yivuge ariko njye muvuzeho kuko niwe twagaruye kugira ngo atuganire nawe ku bijyanye n'uko abona itangazamakuru n'amadini kuri ubu ngubu. Impamvu yabyo ni igihe nuko usanga abanyamadini n'amatorero n'abanyamakuru bitana ba mwana. Niba ari abanyamakuru bazi etike journalistique yabo, niba ari amadini abayoboye amadini bazi etike ecclesiastique yabo cyangwa se imiterere cyangwa se uburyo amadini n'amatorero ateye, ugasanga batana ba mwana ntabwo tuba twabimenya. Ariko gutara inkuru mu madini n'amatorero ya Gikristo biragoye cyangwa se bizanamo urusaku. Twatumiye Apostle Mutabazi, ni nararibonye, ni umuntu ufite umuhamagaro w'Imana, arajijutse ni ukuvuga ko Imana yamuhaye n'uburyo arabyiga adoko yiga ibintu byinshi bitandukanye, haba muri ni engineer mu bimwe araza kutubwira, akaba yarize n'ibintu bya theology ubusesenguzi cyane ku byitwebukamana arabizi. Ibibazo abaturage bagenda bibaza cyane cyane abayoboke amadini n'amatorero ya Gikristo bijyanye n'abanyamakuru cyangwa se inkuru bagenda bumva ariko zishingiye ku kuntu abanyamakuru bajya gutara amakuru ku miyoborere n'imiterere y'abayobozi bamwe amadini y'amatorero n'amadini ya Gikristo mu Rwanda, ugasanga harimo imburu ku buryo bigera igihe abanyamadini bakunda kugenda bakunda kujya kurega abanyamakuru babatayeho amakuru. Turifuza ko agira icyo abitubwiraho nkawe nk'inararibonye kandi ufite ubumenyi mu bintu byinshi cyane. Apostle, turakwakiriye mu Kwizera Yesu TV uyu munsi nanone kugira ngo tuganire kuri iki kintu maze kuvuga, tuguhaye ikaze. Muraho neza. Muraho. Ndanezerewe kuri topic. Icya mbere ni nziza, icya kabiri irimo byinshi bitavugwaho rumwe cyangwa se bitabonwa kimwe, ariko nyine iyo ubwiye umuntu hari igihe yumva ari cyo yemeranyije nacyo mu byo wavugaga. Ikintu cya mbere turabanza turebe itorero burya ryubatse kuri Kristo cyangwa se ibintu byinshi bigenderaho ribikomora kuri Kristo na filozofiye cyangwa se Kristo n'ibyari biri mu mutima we cyangwa se muri planification ze. Yesu ubwe yahuye n'itangazamakuru, reka tuvuge ngo yahuye n'igisa n'itangazamakuru nicyo twashushanya nk'itangazamakuru. Aho yajyaga mu kirorero
agashaka kugira ngo ibyo yahakoreye cyangwa se yakoze ibitangaza ariko akaba adashaka ko bimenyekana akabwira umuntu ngo maze uceceke ntubivuge ariko wa muntu akaza gusanga yabishyize hanze aha bigaragara yuko itoro ni ubwami it's a kingdom ni nk'igihugu itoro murifate nk'igihugu kiba kiri mu kindi ariko kikaba igihugu cy'umwuka mu buryo bumwe n'ikindi cyariko mu gitekereza nk'igihugu igihugu hari ibintu byinshi kitakemera yuko abanyamakuru bamenya ndetse rimwe na rimwe bitewe n'inshingano umuntu yari agifitemo icyo gihugu akaba aramutse ahagarikiwe akazi birinda yuko yazafata amabanga y'akazi akayamenyekanisha hanze ibi ngibi bivuge ngo nimba badashaka yuko umuntu wakoze mu nzego zinizi atubwira amabanga y'iyo hejuru muri iki gihugu kandi bahembwa n'imisoro yacu nitwe twabakizeyo ariko still hari ibyo bagomba kudukinga ngo tutamenya bityo bikangiza igihugu wa muntu yagerageza kubivuga akaba bizi neza yuko ibyo ngibyo byamugiraho ingaruka ni igihugu nibigaruka no mu bumana tugomba kumenya yuko ntabwo ibintu byose abari mu buyobozi bw'itorero hejuru yo mu bushorishori ibyo batekereza ni inama nuko bashkwaniye mu nama nuko ba jombanye bikwasi nuko hari ikintu bari gutekereza n'uburyo wenda cyaje gufeiringa kiri hagati ibyo byose nago arabizana mu bakristo ubwo ndi kuvuga ko abakristo ari nk'abaturage b'igihugu runaka kandi tunafata abakristo muri rusange noneho nk'itorero rya Kristo noneho tutakizemo denomination nitubanze twemera yuko itorero rigomba kugira uburyo rigira ushinzwe itangazamakuru nk'uko mu gihugu abariho rikagira ushinzwe communication hari aba porte parole kandi n'abashinzwe communication abo bose bakaba bafite kumenya ngo ibiri kubera mu itorero nibi ariko ibyo turi buzasohore nibi icyo gihe aba bayobozi amatorero bakwepa bizabasa nibiborohera kubera ko sibo n'undi bashinzwe kuvuga ubu ntacyo bajya kubaza General Kanaka nimba atari porte parole wa RDF ntacyo bajya kumubaza na ubwawe ubizi ko ntacyo bamaze ko ntacyo yemerewe kugusubiza kandi bita bibyoroshye ariko ukabuzi ngo porte parole we rwose aho turahurira siri murangira kuri libo aho turi buhurire ntagari bumbwiye ngo ntari buvuge avuze ko atavuga yabavuze kuri urwego rwemeje ko ntacyo ruzatangaza kuri yisije so mu byukuri rero hariho icyo kintu cyo kuvuga ngo nitubanze tumenye ko itora ari nk'igihugu igihugu ntago kivuga byose ariko n'umunyamakuru nawe afite inshingano yo gushaka kumenya ibyo igihugu cyandaritse akabigwaho cyangwa se afite inshingano cyangwa se muri we ntuzamubuza kuza kubaza ibibazo bye apostole reka iki kintu navuze two kugihuza n'igihugu kuko reka tugaruke ndabyumvisha n'impamvu tugaruka ndayumva n'iz'amadini n'amatorero oya nabanje mubwira ngo ni kimwe impamvu uri kumwe ngaruke ntago ndakoresha iby'igihugu cyane ariko nshatse kwereka ngo umunsi mwashatse gutekereza ko itorero ari ishyirahamwe niho mwa mu byice donc akaba ari ibintu umunyamakuru atabaza igihugu cyangwa se akibajije abazi neza ko kitaramuha amakuru ariko ku itorero by'akabazi ko yababaza na kasongo yiha muri kumva iki kintu noneho aho hantu niho kugongana gutangirira kikiraho buretse gakeye igihugu ni dini cyangwa se itorero biratandukanye cyane nubwo byuzuzanye buri muntu agira igihugu cyo nubwo ngo numuntu numugabo numugore bafite igihugu cyabo cy'umuryango wabo cy'urugo rwabo icyo gihe rero igihugu cyo amahame y'igihugu n'amahame apostol aho ntawe turajyana uko utayanageze muri domaine y'umunyamakuru uri apostle uri apostol cyangwa uri apotre en français ntabwo ako kanya ndemera ko byose biba igihugu kuko idini itorero ni institution a part iyoborwa n'igihugu ariko idini ntabwo ryaho igihugu mba niba hari amadini ayobora ibihugu ahantu yenda murabitubwira ariko uko byagenda kose reka tuvuge amadini n'amatorero ya gikristo akunda kumva ko abanga adahuza n'abanyamakuru amadini ati abanyamakuru batubangamira abanyamakuru ati amadini yanga kuduha amakuru ni nk'ibyo bibavugaga igihugu tukivanemo kugira ngo imirongo migari y'igihugu itandukanye n'imirongo migari y'amadini n'amatorero nandi musa nk'ukwereka ngo nimba igihugu kitavuga byose mu itangazamakuru n'itorero nimutegereza ko rizavuga byose mu itangazamakuru ndetse n'iryaba ryarabigerageje cyangwa rikabicika nk'aya agitangira bagashiduka ibintu byose bijya hanze byabereye mu nama ya komite bijya hanze buri itangazamakuru ntirirangira ku byagiye kuri kamera buriya ni ibintu bivuze muri mu kagurupe ka batatu nk'umukozi itangazamakuru riri informera mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko iyo ibintu byose by'itorero birangira bisohotse bikajya hanze muri public itorero cyangwa idini
reka tubyite itorero kugira ngo tutakoresha terime nyinshi abantu kibaza impamvu tuzicanganye cyangwa se umuryango wa Gikristo wenda kugira ngo bitaza kubikira ibyo mwibuka mana da kugira ngo aho ngaho nibyo abasiramu bize gucomekwamo ho gatoya iyo rero babiretse byose bikajya hanze ntago riba rikibayeho kuko nakubwiye ko ryubakitse nk'igihugu cyase nk'ubwami kugira ngo byumvikane neza tutavuga igihugu bagatekereza igihugu cyahano ahubwo ni nk'ubwami kandi no turimba turabanga ijuru n'igihugu cyacu nimba tutabivuga ari agatwiko kuko kaba ari igihugu kiba kigomba no kwitwara nk'igihugu mu bintu bitandukanye wenda kubijyanye n'iby'igisirikare tubikorera mu isi y'umwuka gusa aho turwana na daimoni tukirukana mu muntu amadaimoni ubwo satana aba yamwatatse mu buryo bwo kuba yamusaza ariko aspect cyangwa se imyitwarire uburyo bwa filozofi yo gutekereza uburyo ibintu byakorekamo bitekerezwa nk'uko nyine atari institution izisanzwe nk'uko yaba ari cooperative ikimina se ahubwo ari institution ifunctiona nk'igihugu ni muri iyo sanse gufunctiona nk'igihugu ni nk'uko mu Efeso bavuga ngo abagore mugandukira abagabo banyu nk'uko itorero rigandukira Kristo ntago bivuze ngo nimba dusenga mu izina rya Yesu uzasenga mu izina ry'umugabo wawe nimba uri umugore ahubwo niba ngo nk'uko as nk'uko nk'ikigereranyo none aha nigarukire mvuge ngo amatorero ntago arasobanukirwa n'umumaro wa media kuri yo mu nyungu zayo cyangwa se za z'umurimo yahamagariwe kuta bisobanukirwa ariko icyo basa n'abasobanukiwe ni kitwa imbogamizi za media kuko zo barazibona badushyuhije muri media nibo batumye bigenda gutya nibo batumye leta itwa idusaba bisobanuro donc nkuko ukunda kuvuga ngo unatanatanze amakuru bihinduka makuru ariko ibyo byose bo bazi uburyo media ibakoza tor cyangwa se uburyo media iba nimba nivuga kubavangira nimba vuga kuba expose nimvuga ariko ukura byita kose icyo cyo bakizi neza ahubwo niba arasobanukirwa uruhande positive rwa media ariko tuza amatorero menshi yagiye asana yubatswe na media ndabyibuka rugagi ava kimisagara ahari yanyakaba iya atazamuka ngagire media yashyizemo imbaraga mu buryo buri strategique na namwubahira nka namushimira yagiye muri sale ndabyibuka komite ye harimo umugabo umwe twiganya arambira ngo wazamwigira ukamugira inama ntago ari ku rwego rwanjye ku buryo najya kuvuga ngo ndamugira inama naho nawe uranzamura arenze ati none se ko hari hantu tuzasohora miliyoni zirenze 5 arazimbarira radio gutya televiziyo yangaye sala yangaye miliyoni 5 ukubizi mu kibo zirimo ndabuganira rero uyu mugabo n'umuhanuzi cyakabiri niwe nyiri yerekwa mu mureke buri afite ukuntu mu mwuka byumva cyangwa se muri mind ye yumva bikurura uwo muntu nyuma y'amezi nka 3 namaje ngo wagaruka bimbwira kuwa gatatu baruzuraga no mu miryango bakajyamo ahubwo bisigaye bimeze nkaho n'abamakwasteri basigaye bongeraho mu gihe cyo gutaka iterano ryo kuwa gatatu ryiwe bakongeraho amabisi bitewe n'iki n'iki magama makeya ahubwo bari kuvuga ngo nuwa duasari kubye kabiri hano tugeze aho twayuzuza ariko ndibuka ko byose byubakiwe kuri TV media amatoro nabanza amenye ni gute twakungukira tugafa medika dukorera noneho nibarangiza bashyireho nabantu babyize babahanga muri byo bo guhuza media n'itorero ntibibe biri buce ahantu hari hose muri buri suruse habiho suruse ziri kontrole kandi zifite ubuhanga kuko nkuko nabikubwiye naho bo babemera ngo ntamakuru tuzabakinga bazaya bakinga tu kuko niko bari oblige noneho rero nkagaruka mvuga ngo abanyamakuru bakavuga ati baratwima makuru kuko barayabima kandi bakwiye kuyabima ahubwo ikibazo ni kubima kuyabima bakarenza urugero rwaho rwaho bakagarukirije bayabima noneho no kutayabaha no ari nk'amatora cyane cyane ya manini amera nk'ahahunga media sampurusa ikintu cyose media ikozeho cyabo kikaba ari uko mwe mwagiye kubashaka bakabura aho barigitira ariko ubundi itoro ryakaba rivuga ngo no muri bije no mu manama akagaragaza tuzakora n'itangazamakuru gutya cyangwa se imikorere n'itangazamakuru bikoze gutya bakaba nabo ubwabyo no muri raporo batanga nabyo babigaragaza byaba ari ikibazo itorero ryumvishe ko ridakeneye media kubera yuko na matora agitangira ari yayikeneye kubera yuko wenda oya none rero nkagaruka ariko n'abanyamakuru bajya gushaka amakuru ku itorero cyangwa ku idini basa n'abaribonerana
kuko nuko nayivuze ari nk'igihugu ariko kitagira igisirikare kitagira police kitagira ributa so nwa ngo niba dutekereje ikintu niba dutekereje gatwiko ku mupasteri kamemu turagakora ariko ahandi wo nitwabikora ariko hano turagakora noneho rero harimo icyo kintu cyo kuvuga ngo kuko nta zindi mbaraga itorero rifite zo kubuza umunyamakuru gukora ibyo ashaka kuri ryo uretse ibiciye mu buyobozi bwo kukurega kwa kunavuze ngo barabarega ngo babatangaje inkuru nuko ariho ari cyo kintu babona bo ku giti cyabo bashoboye cyase ariho bisanga ariko ni bemere bafungure batanga amakuru ayo bemeye gutanga umunyamakuru na wabyubahe reka mbyite ngo nta kindi atinya keretse gutinya Imana bakorera cyase no kuyubaha kandi iyo tuvuze ikintu cyo gutinya no kubaha Imana umuntu akorera nta gikintu utagiyemo gutangaza ari uko utabona ko cyazana views nta nubwo kutakinjiramo ari uko wenda se utagikurikirana ngo kigereho ahubwo no kuvuga ngo ku mikoranire myiza dufitanye aho kugira ngo ejo azanyishisha nyime ya makuru yarasanzwe atanga yemerera no gutanga uwakora muri angle y'ibyo yemera gutanga noneho bya bindi bikorerwa inyuma nkajya nca muri ya channel yemeye kujya icishwamo makuru nkabibaza bityo bavuga ngo se confidence buri hari ari umuntu ntajya nemeranya nawe cyangwa se ngo nemere ukuri kwe umuntu ukubwira ngo nzakubwira ukuri kose n'umurugi wawe ntago wagutanga oya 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 ukuri kose ugarukira he kuri shambura kushe cyangwa kuri salama salon salamanje kamem nuvuga ngo nje nemera yuko kuko no mu buyobozi bibaho uretse ko muri politika rya tabikubwira yeru yari kakabi akabikubwira mu buryo buziguye ukamubaza nk'ikintu akagucenga akakugaruka nawe waba ukibibona ukibwiriza ukabanga ntashaka kwavugaho hakaba n'ikindi umubwira akabanga iryo nibanga ry'akazi icyo sase lo secret professionnel icyo nibanga nuba ngo nkeneye kuzabona uwo mu porte parole w'itorero hari nk'icyo amaje akabanga icyo cyo nubwira cyase nibanga uretse ko umuvugizi yigeze kubikora bamubajije umushahara we n'uwabamwungirije umuvugizi wahe iyo tuvuze umuvugizi ariho tuba tuvuze abantu benshi niko babizi ariko reka tuvuge ngo umuvugizi wa DPR yavuze imishahara y'abapasiteri bato no umunyamakuru ahita avuga ati ubwo rero uvuze iyo umupasiteri muto turashaka kumenya niye ni yawe ni yabo mukorana nkanyobozi arabwira ngo ibyo byo ndumva yarabwiye ko ari ibanga uburyo yabicishemo sindi kwibuka amagambo exact nigeze kubona bibonye umunyamakuru umwe yabyatatse ariko nicyo kintu yavuze aravuga ati ibyo byo ni ibanga ntago byatangazwa muri public cyase muri media kuri ngene nabishimye kuko nabishimye just kuko ari concept yo kuvuga ngo nta gihugu gitangaza ibintu byose ikindi niba hari urwego rushinzwe kwemezwa cyase hari esundi ibyemejwe gutangazwa biri bien defini nuko yakubitangaza uwari we nigiye bitangarizwa ni nkuko wenda abari mu mutekano kuko nubanga iyo turi gukurikira iki kirego ntidutangaza amakuru kugira ngo bidakompromete aho tugejeje so bakavuga ngo iki kintu iki kintu muri kutubaza ntabwo turagera igihe twagitangaza ariko nibigera igihe twagitangaza tuzahamagara press conference dukeneye kubona amatorero ategura ku press conference ariyo yateguye agatumira abanyamakuru atari uko wenda hari icyo agiye kwamaza gusa so mbese amandi magambo media ibone ko amadini ayibonamo ayiha amakuru kuko iyo umuntu umufungiye amakuru ijana ku ijana nawe araza kuza ace mu nzira zishoboka zose kugira ngo ayabone noneho usange birakugoye nta nubwo uraba ukimubwiye ngo bino nibanga ngo abyemere kubera ko nta nibyo utigeze ugira ibanga arakoze cyane Apostle Mutabazi ati bakwiye gukora press conference ariko umenye ko hari abakoresha press conference bakazana abanyamakuru babo bakirengagiza abandi batazi ko abanyamakuru bose araba igihugu cyangwa bareberera rubanda muri rusange iki gihe rero abitangazamakuru imwe akabizana ibindi akaba yanabisiga kubera ko uburenganzira bwe ariko ugasanga yenda ibyajyanye kubera imyumvire ye cyangwa kubiheza kubera kwenda sometimes bimuvugaho bavugaho amadini amwe amatorero amwe ugasanga arabisize ibyo uraza kumbwira mu kanya ariko nagiraga ngo uyu mwanya hano turi Apostle Mutabazi Kwizera Yesu TV batwakiriye wabanza ugafata ko cyo kunywa batwakiriye bakira neza kuvuga amagambo meze nkaye bari gusaba sharagati ni wakunda ko wanzu nibyo kabisa nuko baza tugasomaho kuko Kwizera Yesu TV batwakiriye tunabashimire cyane hanyuma hano twicaye rekanibutse abadukurikiye ko
Ara hantu heza cyane ni hoteli hano mu Kabuga Kanyarutarama hanyuma akabari kuri Desert Resort Hotel akabari hotel nziza cyane ya igira ibikorwa bitandukanye byakira abashyitsi Kanyarutarama ukazamukaho zetigo ugakata kandi akambere kiburyo haroroshye cyane kwamenya ukagenda metro nya 300 ugahita ubona mu koko kwa kiburyo ananditse Desire Resort Hotel ukekera bahitaga kuri Rouge Hotel na neza cyane ariko nanone uwo muhanda uvuze reka tubwireka abantu aho imihanda ihinjiza yarivuye tuvuga uvuye Nyarutarama ari abakunda kwita kuri za MTN usa n'upanda kaga pando cyangwa uvuye mu mujyi ariko waciye kuri itexirwa cyangwa za kakira gutyo muhanda uguhuza mu Kabuga Kanyarutarama ukizamuka werekeza za kinyinya za kaguguna batsinda ukizamuka gapando haragahanda k'iburyo kambere nako ngaho mu metro 300 cyangwa mu gice cy'ibitaki gacuriro muri karitsiye ziremereye gacuriro ya hano na gacuriro hirya ziraremereye zose kabisa bahicare yego bahicare bagubwe neza ayi hari piscine nziza hari na massage bakora massage ya bakora hari icyo bita spa massage ya haba massage haba ibyumba byiza bakiramo abashyitsi cyangwa se abantu baje kuharuhukira hakaba nibindi bijyanye no kwakira ubukwe ngo tuvuge ubukwe buze ngo bakira ubukwe akaba massage y'inama yego njemo mbona ni hotel iryoshye imeze neza iryoshye yego hanyuma kandi uhageze ntago ugikoresha internet ya urayifunga ugahita winjira kuri wifi yabo wifi inakora neza cyane yego hano rero ni kuri Desire Resort Hotel atuje hose nta kintu ugezeho bavuga ngo oya ntabyo haratuje cyane hano heza bicara ukajya kumva ikintu giciye nizere ko cameraman ariko afata hose aherekana ukuntu hameze agomba kuherekana ariko niho turukorera ibiganiro byacu nimero ya manager nimero ya manager njye kuyibaha ariko bakaba bagira n'ibyo kurya biryoshye byiza ndetse n'ibyo kunywa ndetse n'abashaka catering barabajyana ibyo kurya biraryoshye ariko hano akaba turi kunywa buriya naka iki turi kunywa ni Kwizera Yesu TV yatwakiriye hanyuma hano twicaye turi yatwakiriye ni kuri hoteli rero Desire Resort Hotel cyangwa aho bitaga kuri Rouge Hotel ariko ngiye kandi umubwira gato ku kintu bita desire cyangwa désir ni bari désiré ni désir ni mbaho désir ni désir nka ari ngo naje kutif nk'ibyo ngibyo ni mazi byari bizatuma mu ishuri ntajya kwigisha qualificatif biriya bintu byari bizatuma mva mu ishuri adjectif za possessif ugakomeza oya no byari ibintu bigoye cyane okay byaranjenaga oya byakujenaga ku busa ariko nibwo buzima ari ya nombre avec rose c'est vous prenez bwo buzima bundi utazi ururimi ngo performance mu neza iyo ziyo ndi kwiga igifaransa nzi ko mu Faransa atari kwiga ikinyarwanda ntibaze baze banyigisha matsiera ariko iyo ni colonie tutashobora guhita twikura amakaka ibereye muri zo ndimi ni colonie niko twayita ni colonie paske urakoze cyane hano rero turi kuri Desire Resort Hotel nimero ushaka guhamagara kugira ngo nawe uhagere nkuko twakubwiye ni uhamagara nimero zaho ni zahanga kuri hotel Desire Resort Hotel uhamagara kuri 0 7 4 9 0 7 4 8 9 4 7 1 tazisubiramo ushobora guhamagara kuri uje kuri Desire Resort Hotel ni kuri 0 7 4 9 0 7 4 31 barakwakira bakakwakira na yombi twanabibonye tukinjira Desire kintu nayikubwiraho twigarukira mu kiganiro Desire hari ijambo riba mu migani muri Zaburi 20 bango Imana yakobe gushyira ejo kohereza ubutabazi buvuye ahera urusengero none ahasa bango Imana yibuke amaturo yawe yemere igitambo cyawe cyokeje ngo iguhe iby'umutima wawe ushaka byose mu cyongereza aravango may the Lord give you the desire of your heart hari ibintu bitatu hari ikintu twita want ni ikintu ukeneye wenda ukeneye umuziki ariko ubuze ntiwapfa hari ikintu twita need icyo ngicyo kibuze urapfa
hari ikintu ni nkuko buri baravuga ngo imodoka needs gasoline, the car needs gasoline, the car needs fuel. Imodoka yibuze ntiyagenda. Aha, twajya mu by'urugo mu mboneza mubano ubango umugabo he needs sex, ariko iyo tugeze ku mugore, umugore he wants sex. Ibintu bibiri. Aha, want and need. Want and need. None ariko twagaruka ku mugore nawe, umugore she needs affection. Umugore akeneye care ku rwego yibuze yasenya yaguca inyuma yajya kwangara. Iyo nsigamigani niyo yaturutse yo kujya kwangara ngara ngo ya ngara ngo yararyongoraga yatangaga affection yabya yahatara care international. None rero umugore aza kuva mu rugo rukomeye rwose rwifite ajya kwangara kubera ko ngara ni wari uhagarariye care muri ako gace. Urakoze cyane papa. Anyway, ngarutse rero desire. Desir yo irenze want, irenze need. Ni kintu kiba kiri muri wowe indani mu mutima, nimvuga mu mutima abize science babyite subconscious mind or subconscient. Ni kintu kiba kiri mu bitekerezo byawe byo hasi ndani hatabwe yo hasi. Kandi tumenye neza ngo ikiri mu mutima w'umuntu n'icyo akanwa kavuga buriya nacyakora. Iyo bitse ijambo ry'Imana mutima wawe ntucumura kuwiteka, ariko abirwa bari tubwiriza abantu acumura bivuze ngo baribitse mu bwonko, in the conscious mind. Nuwa ngo ikintu cyageze mu mutima gitangira no kukuyobora naho waba utakize cyangwa ukibuka. Bivuze iki rero? Ni ikintu kiba gifitanye isano n'ubushake bw'Imana. Urugero, Adamu ndahita mpiniraho ngaho, ariko nabona naje kubwiriza ibya desir. Nuwa ngo Adamu yarafite ubushobozi bwo kugendesha amazi. Niyo mpamvu Yesu yaje agendeje amazi kwa Adamu wa kabiri, ntago yari igitangaza yarakoze, yaraje mu bushobozi bwa Adamu taracumura. Noneho arangije abantu babibonye baramukurikira. Bivuze iki? Iyo tubonye ikintu gifite urushushoshusho n'isanira n'igihwayihwayi cy'ibyo twari dufite muri Adamu tutaracumura, tubigirira icyo bita desire, desire. Bivuze rero ngo niyo mpamvu ubona abantu dukunda ubuyobozi, abantu benshi birwa babihakana, ariko ngenda bukunda dukunda power. Nta abantu birwa bihakana ariko turayikunda, dukunda icyubahiro. Abantu birwa bihakana ariko turagikunda, n'abatagikunda muzakireke bakime. Cyokoze cy'Imana mutazakima mutazankubita inkonje. Ariko Yesu yaravuze ngo umuntu nampurira data azamuha icyubahiro. None Imana yaremye umuntu ku rwego, iyo duhora dufite iyo desire cyangwa se inyota yo kunyoterwa cya kintu twatakaje twari dufite muri Adamu. None iyo nyota niyo rimwe na rimwe tunaniwe kuyinterpreta neza ituma abantu birwa rwanda kuyobora, umuntu ari kurwanda kuyobora korari nta mushahara ubaho. Kubera iki? Ako kantu ko kumva ko wayobora karakuryaryata impande zose. Kuko twari twabwiwe ngo be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it and have dominion. Mubyare, mwororoke, mwuzure isi, mwimenyereze irimo kandi muyitegeke. Uziko ririya jambo abantu barikoresha bashaka kubyara abantu 12 batagura mituweli, niryo jambo rya mbere rya okay rishyigikira kubyara abana wabanje kubara kugira ngo abantu tubyumve neza. Kubera iki? Riravuga ngo mubyare ariko mutegeke. Nuwa ngo mubyare na mutegeke ntago uyatandukanya. Nimba udategetse wowe ubwawe nka papa w'abana, nta dominion ufite. Dominion mu gihe barani barigita rada. Nimba udafite rada, ririya yavuze ngo subdue mu gihe buraye baryita kabash. Nimba udafite kabash, kabash bivuga to outweight or so rikanihinira hanga mvuge ngo Imana hari ikintu yari yarateretse muri twebwe, hari ubushobozi yarateretse muri twe, hari imbaraga yarashyize muri twebwe. Duhora rero dushakashaka uko cyangwa se duhora n'inyota y'ikintu gisa n'icyo twari dufite imbere, kandi ukuntu Imana yabikoze tumeze nk'aho tukizi kandi tutari duhari. Nuwanga ikintu Adamu yatakaje nubwo tutari duhari mu buryo buri fiziko, ariko mu buryo bw'ubunyamwuka cyangwa se bw'umwuka twari duhari, kandi duhora na desire yacyo. Naho rero ndi kubabwira ngo desire na desire ni ikintu gikomeye, kuko iyo gihuje n'ubushake bw'Imana, Imana ijya ikiguha cyangwa se ikigusubiza. Ubwo nkasoreza ku kantu mvuga ngo may the Lord give you the desire of your heart, Imana iguhe iby'umutima wawe ushaka. Okay. Nimba bihura n'umugambi w'Imana. Iyo dusenga rero habari gukorwa iki? Nuba ngo desire cyangwa se ibitekerezo by'Imana, umugambi w'Imana, the will of God, the purpose of our life, irazi kihuza ikicomeka na desire y'imitima yacu, noneho bigakora ikintu kimwe. Ariko rero hariya muri Zaburi aho rero hariya uriya mugabo yari yasenze anatanga amaturo menshi,
ngo iyo ibitekerezo by'Imana biragenda byivanga na desire y'umutima we, aho niho Zaburi yavuze ngo Imana iguhe desire z'umutima wawe. Namwe abo turi kumwe nka poso mutabazi byatuye mu kirere cy'intumwa, nubwo twabanje kuganiraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi, turanakomeje n'ikiganiro, ariko ndavuze ngo Imana iguhe icyo umutima wawe umaze imisi yifuzaho, umaze imisi usengera. Kana Yesu yaravuze ngo nimugira icyo musaba mugishyizeho umutima, kuko iriya jambo mugishyizeho umutima kiba cyinjiye muri desire. Yakoze apostol. Apostol afite ibintu byinshi byagutse cyane. Itangazamakuru ko tukivuga kuri desire resort hotel, ukuntu ari nziza n'ukuntu itanga care nziza. NK wabihuje bijyanye n'iryo iyo nteruro niho yari turutse. Ubu mbitekereje nubwo ntazi uhana izina bari kuye. Iyo uje ufite ako kantu ka desire, ka desire kakurimo, bagufasha rwose kukabonera igisubizo, ukumva icyari kimeze nk'iyo nyota cyari yo desire. Yego. Irashize. Nakoze cyane. Ubu rwose uguwe neza. Amen. Thank you. Urakoze cyane rero. Turacyari kubijyanye n'itangazamakuru n'amadini. Intambara zikunda kugaragaramo n'ubwumvikane buke. Oriya ba poste yatangiye kugenda bivugaho bitana ba mwana, kandi bimwe na bimwe ugasanga hari uruhande rumwe byumvikanamo, hari n'ahandi byumvikana, haba ku ruhande rw'abanyamakuru ndetse n'uruhande rw'abanyamadini. Impamvu bagaragaza ko babangamirana cyangwa se batuzuzanya, impamvu zishobora kumvikana mu buryo bumwe ku bundi. Ngiye kubaza ibibazo bine twihuse kugira ngo byibuze abadukurikiye bumve ese hagati y'abanyamakuru n'abayoboye amadini n'amatorero nabahe bigiza nkana ku bijyanye no kwamamaza ubutumwa. Tutarajya kure abanyamakuru bararengera. Reka mbanze nkubaze ikibazo. First of all, abanyamakuru bararengera ko nicaranye nawe uhagarariye aba bishop, aba apotre, aba bushumba, nanjye mpagarariye abanyamakuru sasa. Abanyamakuru no kuyatara pana ibiganiro gusa, urumva bararengera. Urakoze cyane ko uvuze ugasukomerezeho. Kuki abayobozi b'amadini n'amatorero ya Gikristo ubona abenshi cyangwa kenshi batumvikana n'abanyamakuru? Ikintu cya mbere, abayobozi b'amatorero barahamagawe, abanyamakuru bagiye kubyiga ku ishuri. Reka nkomeze, nabyo kubyiga ni byiza. Noneho ndahamya neza yuko babatagamije ikintu kimwe. Umuyobozi w'itorero nyawe wakabaye ugamije kugira ngo umusaruro wa Kristo niwe nyir'itorero, nawe warigereye ku musaraba, nta maraso ya Mutabazi yagiyeho. Icyakora ngiye nakoze neza mbasha kubona ku gaturo reka tubyite umushahara cyangwa igihembo, nubwo nakorera ibihembo ndi umwana mu rugo, ariko ituro wa gaturo kaba kandi gaturo baretse baraza kumva ibyo bakubwira bisa gaturo. Mu Rwanda ni umuntu umwe wenyine wampaye ituro rya miliyoni eshatu, niwe wenyine nzi. Abandi veni ubwo ibihumbi veni igihe tuzo ari tanze cy'icumi wowe mese icya 10 cy'icya 13 ni umwana tugomba kugitanga. Utagitanze ngo nawe ejo sinza wakuri ndi tu. Ntugomba kuritanga. Urakoze. Hanyuma rero intambara. Okay. Reka mvuge iki ngiki. Urumva umuyobozi w'itorero nyawe nubwo wenda mu buyobozi kwera ko muri besha rigiye mugongana, kandi bibaho ntago mwa mufite ubwonko bw'impanga ngo mwavukiye hamwe. Na Roni yajyaga agongana na Mose. Miriam akagongana na Mose. Ibyo Petro yigeze agongana na Paulo, ibyo ntago ari igitangaza, ntibinajeje mu gitondo. Araho Yesu yagonganye n'intumwa muri konsepte y'ubwami, kuko ariyo Yesu yakoreragamo, kugongana na Yesu naho Yesu yaba ari mu ikosa, ntabwo muze kwese akora ikosa. Ubwo mvuze tubyapuritse ku bandi. Reka mvuge muri sansuri bwumve. Muri konsepte y'ubwami, Yesu ni intumwa 12, ariko reka mbivane kuri Yesu kugira ngo bize kumvikana hatagira ubyumva nabi. Ari nayo konsepte iri kwa gitwaza na Zayoni. Ni konsepte y'ubwami. Aho buri yabareye aba bishop hari ikintu batigeze bumva neza. Ntabwo bigeze bumva ko ari abagaragu apostle gitwaza muri concept y'ubwami ukuntu bikoze. Ndaje mbigarukeho nyine. Ndaje mbigarukeho. Warumbaje ngo Yesu hari igihe yigeze agongana n'intumwa. Ndavuga ngo unagonganye nawe waba ukoze ikosa ritabaho, ntabwo Yosuwa yemerewe kugongana na Mose, kuko Mose ni we utanga umurongo Yosuwa agashyira mu bikorwa. Ntabwo Elisa yakwiye kugongana na Eliya, kuko Eliya atanga umurongo, Elisa ni umugaragu we agashyira mu bikorwa. Noneho aho ngaho ngaruke mvuge ngo itangazamakuru ikintu rigomba kureba neza ni ukuvuga ngo intumbero y'abanyamatorero ni ukuvuga ngo ni inyungu z'ubwami, ni inyungu za Yesu, nicyo kiba kiri mu bitekerezo byabo. Amabanga yose bahisha
itangazamakuru rishaka gushyira hanze ariko turebe icyo bita papas icyari kigendere ubundi nubwo wenda mwishyirwa mu bikorwa bashaka ko bagiye bagiramo amakosa no kugongana kutandukanye ariko icyari kigenderewe cyari kubaka ubwami bw'Imana gutuma abantu bava mu byaha bagakizwa none bamaze gukizwa bakabahindura bigishwa bakabigisha kwitondera ibyo Kristo yasize ategetse bakagira ya mubyare mwororoke have dominion subdue and have dominion so urabona yuko iyi ntumbero uyu muntu yoboye itorera afite iratandukanye wenda niyo munyamakuru ushobora kubakeneye views ubwo ni iki gihe YouTube izaziye kuko zitaraza YouTube ntago views zari zihari ntago views wizizana kubera ko ndi mwitangazamakuru ntago itangazamakuru ryose rishingiye kuri views ariko bihakana ko naryo risaba itangazamakuru yes rirahari kandi saga zihari utagira ngo bazifitanye n'itangazamakuru rya mainstream niryandika aha nini reka tugaruke gatoya ntabwo itangazamakuru ryigwa n'iryigishwa n'irikorwa rishingira kuri views dushingira mu gutara amakuru no kuyatangaza ikintu nandi kuvuga nandi kuvuga ngo itangazamakuru rishobora kuba rikeneye views ubwo ntago nari nakarangije harimo ireba riba rikeneye views ari naryo risigaye rikora polemic ari naryo risigaye rikora trend ahanini icyo kintu cyahinduye ni game changer riri international ryabaye game changer na CNN nayo isigaye ifite YouTube channel donc itangazamakuru ryose ryabonye kudashobora guhunga uburyo bwaje bushya bwo kuvuga ngo internet YouTube n'ubundi buryo butandukanye bose barayijoining so noneho rero kandi kuko byoroshye itangazamakuru bituma amakuru agenda kabisa aragenda kwera ariko noneho aba banyamakuru ko byamera kose bakeneye views harimo abakeneye views harimo abakeneye nibindi cyase abafite izindi target kuko buri itangazamakuru hano turi mu kiganiro itangazamakuru kiba gifite rinye doteriyare ikindi kandi ibitangazamakuru abanyamakuru baratufatirana kubera ko nyine bashinzwe itangazamakuru bahora kuri mikoro biroroha kutumanipira MP cyangwa se kutushyira muri deyare cyane umunyamakuru umwe w'ikinyamakuru gikomeye muri Amerika ndumva ari wa New York Times baramubajije ngo ibijyanye no ku freedom of expression aragata iki kintu there is no such thing as that aragati none nje na expressinze nanditse muri New York Times ibitekerezo byanjye ntakuyeho nakantu kamwe ati banyirukana kuri poste nyuma y'amezi atatu ati rero ngomba kujongera ababosi banjye hakenewe iki donc ati tutabeshyanye buri wese aradoza akajongera nimvuga rero ngo buri wese cyabakeneye yaje mu itangazamakuru gishobora gutandukana gusa buri wese agiye kwandikira mu mpapuro ya kwandikira kugaragariza idea akavuga ati urabona itangazamakuru rifite impamvu ya educate entertain na advocate kumva biraryoshye na inform biraryoshye buri wese arashaka uburyo abihuza n'icyo kintu ariko nanone nujya kureba usange nibigera ku myizerere hari ibitangazamakuru bimwe byitwa bya Gikristo uretse ko ngiye njya kwivuga ndabihuza hamwe kuko gishobora no kwitwa cya Gikristo ugikora ukabona ntaheruka no mu rusengero sinzi nima na Kristo aba mu mutima we ariko ukabona wenda uwo murongo yawufashe ku mpamvu ntari kumenya ariye reka mbifatire hamwe kuko ni ibitangazamakuru bititwa bya Gikristo nabyo biza kurangira bije gukora kuri izo nkuru za ziyobokamana iyo aba nahagurukiwe kuko kuva mu kwa 12 ku itariki 17 kugeza rwose mu kwa kabiri hafi mu kwa gatatu narisije everywhere mbireba cyane cyane kuri YouTube oya ituro ngo parisere ya Nyamata donc byari buri muri angle ya parisere ya Nyamata ariko aho ngaho ari iryo twita sekira rizamo iryo ryo rinanatukana iyo birihageze aba ba bishop aba ba poso iyo ryo rijemo iryo inkuru rusange bihuriza hamwe bo baza kwa kundi bakunira kuvuga ngo nokubitira mu mavi bo baza ari uko kuntu ntacyo ba bisusiya wende inyito bari bukoreshe ntacyo bisusiya guhita bafata abakozi b'Imana bagahita bashyira mu kintu kimwe mu gatebo kamwe bakabenda ko ati bose bagenzwa n'amafaranga ntago ibyo babyisusiya itangazamakuru rya Gikristo naryo ryabigeramo ukabona ku rundi ruhande nawe akeneye kugira ngo igitangazamakuru cyinjize mu buryo bumwe cyangwa ubundi nawe bikaza kurangira akeneye gukora nk'urugero nitujya mu itangazamakuru nimuvuga ngo abakozi b'Imana ngo barabihisha uretse ko wenda abatabihisha ari abataragira imidugudu n'amavewiti n'imishahara imeze ukuntu
ubundi wagize ngo itangazamakuru nimvuga cyane cyane ryo nkunda gukurikirana noneho iryo nkunda gukurikirana kwa rya YouTube cyane ndavuga ngo basigaye baradopse umwuka ntazo bawukuye aba gikristo bo wabananiye kucika kandi bo ntibari bemerewe kuba bawinjiramo ntago byari byiza ko bawinjiramo abasekira cyase abibitangazamakuru bisanzwe n'abashowbiz bo wenda hari ukuntu bibakorera ariko ibintu meze ngo guhanganisha abantu nk'urugero umuntu akaza nkamubwira nti hari umukozi w'Imana wahanuriye umuntu ntibyasohora umuntu araza wenda aza kungisha inama mugira inama icyo nanyinshi ngamije kuvuga nuko wenda icyo kijya kibaho undati nimba umuzi rero mumbwire no bakeneye ko kanaka yavuze iki kanaka yamusubije iki habayeho ibintu bimeze ngo gusubirikanya kwa avaevie bakabikunda ngo wa educate ni hari ibyo biri kwigisha ese ni entertain barashaka entertaining baciye mu bya gikristo aho ngaho ukabona yuko s'informer pastor apostle inform babarimo nuko informing about reka apostle inform yabo nayo ijema gace ko kuvuga ngo bashyuhije bashize ruwire sirofe kugira ngo bishofe umvise birashofe niba etique pastorale etique ya gishumba umuntu arayikoze akoze ibitandukanye n'imiterere n'imigende ya gishumba automatic ari kukimutumva ko ari inkuru ya aho ngaho umunyamakuru arashaka umuntu wakoze iyo dega kuko ni inkuru ijyanye nuko umuntu yakoze ibitandukanye n'umurongo w'imyizere n'imiterere y'iyobokamana n'iya gikristo no kwizera Yesu kuki mwumva ko atari inkuru mukumva ko agiye kwandagaza abo bashumba cyangwa ikintu cy'ambere nimba turi kujyana abantu mu ijuru cyangwa se turimo tubaka ubwami bw'Imana byakabaye byiza itangazamakuru ribiza kuba riri gukorwa n'abantu duhuje iyo ntego bitakunda bigakorwa n'umuntu w'umukristo magamake ubifiteho ubumenyi uhishira kuri oya ntagaruka uhishira kuko nje mbonye inkuri imwe nshatse nayitangaza mu buryo butanu butandukanye bitewe n'intego yanjye mbonye imbwa iri gukina n'umwana nshaka kubyitanga imbwa yashaka kurya umwana uwaje kuyimukiza nkavuga yuko imbwa yashaka kurya umwana umugabo akaza akayimukiza cyangwa se nkavuga ko umwana akinaga n'imbwa uyu mugabo akaza akayikubita imbwa y'umwana akayikubita kuko amashusho namwe ariko nshobora kubiye interpretation zitandukanye nuba ngo rero dukeneye uwo muntu ushobora gutakora itangazamakuru ari conscient yitorera icyo riri cyo n'icyo rigamije ndetse nibyo akora byose akamenya neza ko biraseriva za intere z'itorero zaho riganisha noneho ikindi yanagira ibyo ajyana mu bantu kubanga ariko ubundi uburyo mbigabuye uburyo mbitotoye uburyo mbihaye narrative ubundi birubaka societe ese ubundi birubaka itorero ese ubundi birakomeza uje mu gakiza cyangwa ntibimukomeza noneho wana nk'urugero urasanga ahantu Paul yigeze kuvuga arabango abahanuzi b'inyoma nk'uko bariho mu gihe cya Mose ngo n'uyu munsi barahari mu byukuri ntigeze agaragaza details aho bahanuye ibinyoma nuko babibeshye kubera iki ibintu bihari byo kuvuga no kuvuga ku by'ubutumwa bwa Kristo n'agakiza natangira kubihi amapaje make mu rwandiko yanditse ahubwo urwandika akasa n'ugaragaza details ukuntu batubura nuko babeshya buriya uwavuga iby'ubucyo agize ngo bwaribwa cyabwo iby'inzuki none ngaruke mvuge ngo ni hatabaye imikoranire myiza kandi ya nonoso yanogejwe uyuje gutara makuru akaza afite impamvu ze uyu witoro nawe akaba afite papas itandukanye n'iyo muntu uyu witororaza aziyumvamo kumuhisha bana bafite amatoro mato arijemo kukavuga ati njyewe n'ubu ntacyo ndubaka kinini cyenda kuza gusenyuka nubwo rijya rinsenya gacye ariko rijya rinanyubakira noneho usange harimo icyo kintu cyo gucengwa n'abanini abatoya akaba aribo bizana kubera ko barikeneye noneho bakavuga ngo n'ubundi wahiriye mu nzu nta apfunda imitwe rero reka itangazamakuru ritaba nk'inzishya aho umuntu avuga ngo wahiriye mu nzu ntadapfunda imitwe ubwo nkiri muto kanjye kurishakiramo ariko wa nduvuga ngo namaze kubaka ibintu binini ntago wenda mvuga ngo ndashaka n'uyu munsi nongere nubake binini uburyo bwo kumenyesha abantu information dushaka kubamenyesha dushobora kubibwira abantu ku midugudu n'abaparuwasi bakagenda babitanga amatangazo yo mu nsengero reka uyu muntu we yumve ari aleze yo kugura n'umunyamakuru kuko azi ko umunyamakuru adafite mauvaise intention so mwaga make y'ubwo itangazamakuru ndishinjije mauvaise intention uko mwazifure bakose nakoze cyane reka dukomeze ubwa badukurikiye bo bafite ukuntu baza kudukiza kuko twabaye apostoli kubera kantu atabyumva kavuge atabyumva akoze ibimana dukorera imana abanyamakuru bakorera inda ariko ntubivuge
bakorera revenue noneho nanjye nakankubwira akantu batari kuba batari kumva abanyamakuru bakorera chiffre za revenue z'itangazamakuru umva nakankubwira akantu batari kumva abanyamakuru ni risho rya rubanda ariko abayobozi b'amato n'amadini uretse gake oya na abakozi b'Imana abashumba b'amadini n'amatorero nabo hari bamwe batari bose bakorera inda maturu ariko iyo tuvuze yanje ngo abyumvise anje nabakozi b'Imana bakorera Imana uretse gake twageze kuri polemike zituma abanyamakuru binjira mu idini ryanyu n'amatorero yanyu mubona abanyamakuru badakwiye kwinjiramo umunyamakuru biramugoye batwumva umunyamakuru biramugoye ko yarahawe akazi agomba kuzesa imihigo akavuga ati nge ni inkuru inkuru yanjye nkayerekereza muri iki nyerekereza kugacuri abeshya se nakweretse uburyo information umuntu ashaka kuziha narrative zitandukanye nyina abeshya gamije abeshya none se wewe ntiwigeze kumbwira ko harije batumira ibinyamakuru imwe bindi bakabisiga waje se ngo nukubereke aravuga ati kino cyo ndabizi kirabigo byorera hanga none se waruzi ko kugihita kugisiga ari bugihaye inkuru cyatumye ugihisha uko byamera kose ariko nimba umuntu wamaze kubona yuko icagamije ku kishobora gusenya umurimo kandi ari wushinzwe kurinda urakora ibishoboka byose kugira ngo nyine urinde apostle ku nyungu za rubanda abanyamakuru n'ijisho rya rubanda abanyamakuru n'ijisho rya rubanda aba apotre aba bishop na babona n'ijisho rya uburyo umunyamakuru n'ijisho ryanje akora inkuru ku myizerere y'ubuhanuzi wenda n'urugero bamwitorero ritajya rihanura atanabanje wenda ngasome inyandiko zitandukanye zivuga ku bintu bijyanye n'ubuhanuzi donc nginkurize kubiri balance yarangiza uwagahita avuga ati umva hano hanze biravugwa yuko abatumishi ari abeskora nta balance ngavuge ngo ariko nge nahuye n'umuntu avuga yuko bamuhanuriye inzu ye bendaga kwiteza cyamunara n'izina barizamuye ariko umuhanuzi akavuga ati ntizatezwa cyamunara iri Imana irerahiriye icyo nicyo bita ku balance inkuru ahubwo barahagurukana kuvuga ngo abakozi Imana basigara abatubuzi gutubura be gutubura kugeza soje bite bigaragaza aho yarahengamiye ariko nanjye burangiye gukora iyo nkuru ahubwo dukeneye kubona ba apostle haleluya bakora ibitangazamakuru tukabona abahanuzi bano yerekwa bya vre ariko akanashyira ari yacano bivuze ngo uyuwe naza kukubaza avuga ngo kubahanuzi azaza agaragaza ubuhanuzi bwasohoye agaragaza umumaro w'abahanuzi muri mu itorero none ariko narangiza soreze kunyanga birama naza agaragaze anagaragaza uburyo bazirinda biraba ari byiza ariko se kubizi wageze mwemaga makerega abanyamakuru bimeze nkaho bahagurukiye kudukubitira mu mavi barabeshya bagira ngo abakozi b'Imana nimba mwahagurukiye kwakubitira mu bavi uburi yahubwa ka abakozi b'Imana yitonda bakabe bapfukama akavuga ati rero ubwo nabo biyemeje kudukubitira mu mavi natwe tujya tuzamuka imisozi aho impano n'umuhamagaro twabiherewe natwe tuba turiho imivumo ubwo sibyo nibyo byiza imivumo higa uburyo abantu bakorana neza manza mudafata abanyamakuru bajya gutara amakuru ku bantu bafite amacakubiri n'imyitwarire mibi imbere ya rubanda basengera cyangwa bahamagabo erega buri yivuze ng'imyitwarire mibi ibyo byose ni relative abantu babiri kandi ibyo bintu biba bigaragara muri societe ne pa ntabwo biri relative ibintu bimeze gutya ugiye ukicarana na abantu bajye banyihanganiranye mvuga abantu hunda kandi iyo ndi kwavuga hibyiza nje ntago mvugira mu kirere ugiye ukicarana na poso gitwaza nkunda cyane kumaze uti ibi bintu byose biri cyane wemera cyane nemera cyane nkunda cyane ibi bintu byose biri gusirikira bimeze gutya kuri zayo ni uravuga ute araza kuba umwera w'umutagatifu akwere ku buryo abantu bavogereye umurimo bana wisha uhindukira uhita ujya kwa ba Jesa na bamuya bose nabo batege mikoro nabo barakwereka uburyo uyu mugabo yishe umurimo atabikoze neza reka mvuge ngo burya arababurana babiri umwe yigiza nkana ariko hanigiye ababurana ari babiri bose babumva mugenzi wari we yigiza nkana magambo makeya buri wese yumva ari mukuri bitewe n'inyurabwenge na narize akora n'uburyo ayikora nkumva ndi mukuri wenda reka nifate kuri njye ntanavuga abandi bavuga ku bya parcelle ya Nyamata abantu bigashyuha abandi bakajyari abandi muri comment akagira mu magroupe ya WhatsApp bikaba intunzi bumvaga mutabazi yakosheje bandi bati mvugo wavuzemo imwe yari iri kuvuga nabye ngo navuze ngo bajye kumenyera amavuta ya bene wabo none se ubundi nimba uri umwangirikani nkagusaba ituro ry'100,000 uti ibyo ntitubikozwe iwacu ariko hano bavuze ngo uri gutanga reference kuri wowe ndikunavuze ngo urugero pastor ngo ba pastor
ngwaca ujinga kanora kavuze banakoba kavuze uwace ujinga acha ujinga kubera gusengera ubabwiye ujinga kandi gusengera miliyari yarigiye kujyanwa n'umwanzi kaza mu ntago miliyoni 20 byanditse muri bibiliya warengeje zwatakango wabuze ibiryo dati ujinga n'usoje ngo byiti urakoze cyane reka ngaruka none n'ibyo nagiye gutangura iturwumva urumva yuko nge ndi kumva ndi mukuri kuvuga ujinga wowe ukuno ruri kumbaza ushobora kuba uri kumva ntakavuze ujinga urabona ko hano hantu twese nujya kuvuga ngo uyu yavuze ibiriho ibiriho kuri side yawe nibiriho kuri side yange rwo nako bitangiye gutandukana n'urwo rugero nene nshatse kuguzana uburyo rimwe na rimwe dushobora kureba ngo ni ikihe kiri bwubaka itorero kiri bwubaka umukumbi wa Kristo naho nitujya kuvuga ngo ngi mboni yange ngo kandi ndi mukuri hari igihe biraza gufata indi turuniyo urakoze cyane pastor apostle akoso na pasta urayihangana enda reka tubyakirane bijye bijyanira hamwe urakoze cyane kuki mu pastor w'umunyange sombi abone itangazamakuru cyangwa umunyamakuru agahunga biterwa n'iki kuki abone itangazamakuru cyangwa umunyamakuru agahunga mu pastor cyangwa mu bishop cyangwa mu archbishop cyangwa mu apotre cyangwa umushumba gutyo umuntu w'evangelist akabona itangazamakuru cyangwa umunyamakuru agahunga biterwa n'iki ikintu cy'ambere ntago umunyamakuru yakabaye yemeza ko uwo mukozi w'Imana kuri urwo rwego ari umunyangeso mbi kuko akabaye mu itoro ari mu rwego rumenya ubunyangeso mbi bwe rwarangiza wenda kubimuhamya porte parole akaza kugaragaza yuko bamutakarije icyizere mu bunyangeso mbi bamubonyeho naho uyu muntu ashobora guhunga kubera yuko uyu muntu ashobora kuzana amakuru akuye dare kuri wa dare kwa akayahuzahuza akabyara ikintu runaka niba yumvise se kuki uwo utagarara ngo umusobanurire ariko uwo muntu uri kumbwira numvisha atari porte parole w'iryo torero na porte parole ni individu en soi w'ikibazo kireba uw'ikibazo kireba yes porte parole abatangaza ibintu biri muri reyel ya institution ariko ku muntu ku giti cye nkawe ufata iyo myanzu ashobora kubazwa kugira ngo abisubize nkawe not porte parole ko porte parole ntabwo nanone ajya kuvuga kudefanda imyanzuro y'umuyobozi runaka ndafata urugero rworoshye nawe ugiye mbona inkuru nyinshi zigenda zikorwa umuntu akaza ati rwose umusirikare ukomeye yanteye inda ntiyamfashije undi akaza nibi undi akaza nibi undi ati mu rukiko yitwaza icyo ari cyo izi nkuru zikajya hariya ariko kuko bakora munsi y'urwego rugira porte parole ntabwo buri generali buri koloneli buri wese usubusonwaho buri wese uvuzwa hakangaka buriya tuba twabonye ibyagiye hanze ubwo n'abandi harijya bavuga ati nange cyanjye yaba cyajyaga hariya ngo nanone umuntu ajye hariya ahita atangira kwisobanura mu by'ukuri navuga ngo hariho ambarado shwa nko kuvuga ngo umuntu avuga ngo reka mvuge ngo nkuko numvaga kuri ibyo bya twa ugiinga n'ubya barise nkumva nje ndumva nemeranya nabyo ko n'uyu munsi ndacyemeranya nabyo ibyo navuze ariko hari n'undi wowe na atemeranya nabyo noneho reka tuvuge kuri utemeranya nabyo ahindutse umunyamakuru nanjye mpindutse nyiri kuvuga ibintu cyane kuvuga inkuru urabona yuko haraza kuba ikibazo cyo kuvuga ngo nje kuri nje ndumva nari ndi mukuri ku murimo w'Imana ndetse nzanabihembesha kuri Kristo bibaye ngombwa ngambwani Kristo narakoze naravunitse naremeye ndatukwa ku bw'umurimo wawe undi hariya ku ruhande ati uyu muntu ni inyamakosa ni inyamabi n'imvugo yakoreshe ntiyakabaye yikoresha rwose mu buryo butandukanye uyu munyamakuru arumva koko afite ukuri ko kujya ko yakora inkuru ijya muri iyo sens akanavuga ati kandi se kubera iki nyine wakisha kuki utaza ngo ubisobanure wisobanure ariko nanone nkongera kukubwira ngo icyambere abantu benshi ntago bigeze bigishwa communication skills ziri ku rwego yajya muri media ntatsikiri ari nayo mpamvu ibyo bigo n'amareta agira porte parole kubera ko baba barabyize banabihugukiwe banabiteguye kuvuga ati mbajijwe gutya ndaza gutya banyatatse gutya ndahita mbigenza uko nguko uretse ko ngiye mutabazi abantu bose barabizi urwo ruhushya rurahari ikibazo cyose cyaba ikiri embarasa cyaba ikinshinja kubera ko abantu bakoze imana benshi impamvu bibagora gusubiza itangazamakuru ntago nyine bazi iyo ari yo gucengana n'umunyamakuru iyo bibaye ngombwa gucengana aho biri ngombwa gucengana kuko aburaha n'abanyamakuru aburaha imana yamubwiye ngo buri make your great nation turi ibihugu abatumishi tuba turi ibihugu muri mu yindi sense donc igihugu muri sense imana yabibwiye aburahamu I will make you a great nation. Nzakugira ishyanga rikomeye. Rero ntabwo wabishyanga ngo utacengana n'abanyamakuru. Iyo uri ishyanga ucenga umunyamakuru aho biri ngombwa. Ndavuze ngo aho biri ngombwa. Aho biri ngombwa. Urakoze reka nkubaze ikindi. Noneho nkavuga ngo kuko ubwo bumenyi bose batabufite. Icya kabiri ariko gikunda kugonga abantu. Abantu banga ikintu kiri ambarasa kuri bo.
ariyo mpamvu mbonye umukozi w'Imana wemera icyo yaguyemo wenda nabo bari bose babiri kuko mwe mwemera byatarekana we mushyirema kazi ariko nta harenga umuntu ubasha kuvuga ati mu gihe cyatambutse ntibyari biryoshye ntibyari bimeze neza ariko ubu ngubu ibintu biri mu murongo muzima abakozi b'Imana mu Rwanda ikose abakozi bashatse kwibrandinga nk'abamarayika babatagatifu hari ntazi abakozi b'Imana none icyo oya n'abakristo muri rusange bihita bituma bahisha ibicumuro byabo bakagwa muri ryaje mu ngwisha ibicumuro bye ntazagwa neza ariko byatura kabereka zabariwe nwanga umuntu araza agashaka kwemeza ko ari superman umuntu araza agashaka kwemeza yuko wahari afite ukuntu we n'Imana basangiye kamere ijana ku ijana none ikibazo wamubwira ikintu kuko adashobora kwemera ngo agira ahantu mu kiganiro avuga ngo aho ndabyemera byari intege nke aho ndabyemera byari kosa ryakozwe ariko ntirizongera oya anabivuze kandi abantu batahaguruka ngo anga abakozi b'Imana asaba ngo barabyemera kamakosa bayakoze nubango nicyo kibazo cyuko abapasteri bashaka kwemeza abandi bantu ngo ntago turi nkamwe ni yari kubwiriza avuga urugero rw'ibintu byiwe ati nagize ikibazo ndasenga nizera Imana haleluya n'uje ugira ikibazo cyo bizera Imana tubwira naho wagize intege nyuga ashaka kubivamo abakozi b'Imana benshi tujya duhura ariko umbwira ati ibintu nuko nabuzi yonje mbona nabivamo nkiruka ariko sindumva uri kubwiriza ngabwira abantu ati bijye bigera igihe cy'intege nke ugashaka kwiruka so ibyo byo gushaka kugaragaza ngo bo batwaza Imana ibitabo no pasteri apostle numuntu nkawe cyane cyane ngo nikubwira mu Kristo numuntu nkawe cyokoze Imana yahaye impano zidasanzwe udafite ikamuha inshingano udafite ariko nushaka kumutekerezamo ko ari superhuman nawe agashaka kwibranding nka superhuman byanga bikunda zahora gukwepa kugira ngo akomeza agardio image ya superman none past apostle ubona ari iki gituma itangazamakuru rifatwa nk'abanzi bagumura abayoboke kubangisha ubuyobozi bw'idini rya Kristo cyangwa itorero ubona ari iki kibitera kuko hanza biravuga usanga bijujuta aha pastor sanga n'abashumba mwese musanga muvuga ngo abanyamakuru nyamakuru rwose abanyamakuru mubona ari iki cyaba gituma abantu babifata gutyo kandi umunyamakuru washaka kwitarira inkuru ye yenda afite nako kanunu ko hari amakuru nuko n'ubu bafata nk'abanzi bitoro cyangwa se b'umusaraba cyangwa se b'umuhamagaro cyangwa se b'abanyamuhamagaro urese uko ari bubifate cyangwa se ari butekerezemo nuko muri byo cyangwa se nuko the majority bagaragaje ibikorwa bigaragaza ko ariwo mujyo noneho nababandi bacyafite impamvu nzima ba bisanga bashyizwe muri yo prakare mu byukuri nimvuga ngo ni nuko ari byose uvuga ngo buri munyamakuru wese ushobora gusanga hari umwe runaka ni nkuko nibavuga wenda abakozi b'Imana n'abakristo icyo gihe tutangira kuvugira muri generalite cyangwa se en general nkuko wenda hari namuntu umukozi w'Imana utabitekereza gutyo n'urugero ariko nabanga abakozi b'Imana ko ntaho bazakwepera itangazamakuru uko itangazamakuru abarikora baryemererwa kurikora ku banyarwanda bose kandi n'abakozi b'Imana n'abanyarwanda ibiri gukorerwa mu banyarwanda no mu Rwanda kandi nabyo umurimo w'Imana uri gukorerwa mu Rwanda no mu banyarwanda ni nayo mpamvu ibibazo byashindikanye bigakomera nari biteramo rero ahantu uri biteramo ntuzabuza umunyamakuru kuzamo noneho rero ahubwo icyo abakozi b'Imana bakora ni begera n'itangazamakuru base n'abaganira uburyo bagira imikoranire babwizanya ukuri bavuga ati aho biri ngombwa tuzacengana ngucenge nawe nubona ko ndi gucenga ushyiramo ngo aho biri ngombwa byaba ngombwa rya umunyamakuru yaje na kamera ye akubwira uwo ari umubona byaba ngombwa rya ari kumucenga kandi washaka inkuru yuzuye no mucenga nturaho muremeye indi nkuru kwa mucenze reka nkwereke umuntu arondoye umudamu ko yacinye umugabo mu rusengero mu cyumba twiriwemo turi mu mavuta ndangije mita mpaguruka wa muntu ubirondoye imite muce kurushye kuko ubundi nge nicyo nagakoze yaba bitari hanwe na ribo ubwo mu mwanya ko muce kurushye imita mpaguruka ngavuga ni uyu muntu nakomeje kumwereka umwuka wivangirwa ngira ngo ni ibintu bizaza kera none araryigaragaje yavangiye uyu mudamu rwose ibyo ntiyabikoze kandi nange wenda mu mwuka ndi kubona ko yabikoze kuko ndi gushaka gukurindura urugo nibimara kubasaga rero sasa bigavuruga bikagaruka n'uwa kamera kabateyemo hateramo rwose na ni microphone rwose ndagucenga mu izina rya Yesu ngucenge oya ndagucenga kuko guceka byose byahita birabura nariko ndagucenga bishoboka niba ngombwa bakinge mvuge ngo si mari n'umwe magamake ndagukwepa
mu buryo bwa kinyamwuga. None ko iki cyo gereye. Ndi kugukwepa kubwo kurinda umukumbi. Okay. Niba nge mbifite, uwo urabinyimye. Abandi barabimpa benshi, umwe barenze umwe babiri batatu bane. Mu kugucenga nige ngucenga mpari. Nubango ndaza. Bari cyo kibazo. Mushumba. Niba uncenze. Abasohotse bajemo bavuga ngo yewe yakwisha ariko byangenze gutya bakavuga abaturage umwe babiri batatu. Urebe kuri itangazamakuru ryemewe ko abari bahibereye bavuze nubwo mushumba ugomba kugira icyo basobanuraho atavuze. Uremera ko aribwo inkuru ibaye inkuru nyayo cyangwa iki gihe ariko umushumba ntaga barakoze umurimo we mwiza wo kwigisha abakristo yuko bagomba kurinda umukumbi. Kandi habaye kurwana, habaye gukubita. Byangombwa mugakomeretsa nko bavuze ngo byangombwa mugacenga mu byo byabaye ko uracenze ngo umunyamakuru ntabigaragaze kwai mudashaka ko ibyo bijya hanze kandi nanakure kukaza ubwo nkaguhama amakuru yeditinze ku rwego ruri burinda umukumbi. Aha kuki utabikora ugavuga ngo ahubwo wanankwe pugakinga oya nyi ndavuga ngo ndagucenga ibishoboka nca gucenga turi kuri kamera ubu nubundi kugucenga reka nubundi kugucenga no wancenze nyine wangwe iki kiganiro cyati bakunzi apostle Mutabazi ushaka kumva naje kugucenga aho biri ngombwa iyo biri burinda umukumbi reka inshingano ya apostle Mutabazi n'ukurinda umukumbi none kuki reka nkubaze cyose cyanyuma kuki ubona abantu basa naba reka batugire goroke urahita urwumva nsanze assistant wanjye assistant apostle assistant pastor unyungirije ari hejuru y'umugore neza neza gahunda irimo neza ndanabibonye ndanabibonye pe amukubita oya yaa mvuze kare ubusambanyi barimo mu magambo make yoroshye mu rugero nanze rutabaye uvuga uziga urancenga uracyancenga tu ndacyagucenga mu gake kuko turi ku ruhimbi noneho rero nyisanze ndangije mu mushumba bari kanze basaba imbabazi bagira gute bakiruka ariko ndabibonye kwari nabajya bavuga ngo hari bikorerwa no kurimba ibi bahanze muri uyu murimo nibivugwa byose ntago twabye bya prove atabihagazeho ariko none nabihagazeho nabibonye tubwe ko bari no kuruhimbida bakoze amahana tabaho babikorera kuruhimbi ntibajya no muri hotel abanyagwa ariko barabikose none warama information nyereye kubera ko wenda hari umuzamu urwo rusengero yari kureba gutya information ziranyereye zigeze mu gitangaza makuru none uraje urambaje uti nk'umushumba uyoboye aha biravugwa yuko babikoze ndetse amakuru ava ku isoko yatugeza navuga yuko nawe wabafashe vous confirmez umvise introduction ukoze nziza umunyamakuru kabisa vous confirmez ndire umva ndakubwira nti umva urabeshya aha ndakubwira ko no mu izina ry'Imana nkore nawe ni mu izina ry'umwana n'umwana n'umwuka wera urabeshya umva nkubwire ndabwira nti ibyo kintu ntacyabayeho cyo koze turagikurikirana tumenye neza ibyo bihuha ahantu byabiri guturuka urakoze cyane tikiraho rero ngiye nyamakuru nge nawe no munyamakuru inyima yo kumva ibyabereye hari ibi nibi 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 ngo nkuko bavuze ngo akana isangamo nkuko warubivuze eh subire byo warubivuze twagerageje tumaze no kumenya amakuru abatubwiye gutya na gutya batubwiye ibi nibi nibi ariko umushumba bagira bati bagira bati soko tujya tugira se bakavuga narangiza tukigera ku mushumba yabyejeje n'imbere y'Imana arabihakana arirenga umvise icyo giyo nkuru ayifata gute urefata ko umunyamakuru yavogereye kandi utashatse ko bisohoka kandi we byanze ikunze inkuru arayitangaza kuki muyifata nkaho abanyamakuru badakwiye kuvuga ibyo bintu mukafata nk'abanza ashaka kugumura abayoboke kwangisha abayoboke ubuyobozi uyu munyamakuru ari umukristo namuca kwigaburo mbifiteho ubushobozi amuca kwigaburo igaburo ni rya wese cyangwa ni rya Yesu ni rya Yesu ariko ni njye kwemeza abari fata wamuca kwigaburo ko atangaje ikinyamwuga ntago ari ikinyamwuga kuko amakuru yatanze nta bimenyetso yafitiye ariko we yakomeje aramfonse icyakabiri ntabwo wanyumvise akomeza icyakabiri nubwo wenda wavuga ngo umunyamakuru yemerewe kwemforma ariko iyo yemformye nk'ibintu bya compromettre sécurité nationale yari ku gihugu ntago ababyemerewe cyane n'igihugu turi ku ideni n'itoro igihugu nuko kiba mwisi none se igihugu kiba mwijuru buri ankubajije ibyo mwijuru tubivugaho interview y'igihugu ntago ari binakubaza buryo nyine nguhaye urugero iyo tugeze mu rubanza byita jurisprudence noneho kanigarukire igihugu rwukizana ko igihugu gifite etike yacyo nabo iyo tugiye gutara amakuru yabo dufite abo ducaho tukababaza icyo ndi kugerageza kubwira na minisitiri ubwe atukoze saga hano icyo ndi kugerageza kubwira na telefone zirabafata icyo ndi kugerageza kubwira nawe wabifashwa ufite amashusho
sindabihakana ariko kubera ko nta mashusha hari inshingano yanjye ya mbere akaba ari preserving itorero nda preserving itorero afite amashusho aya afite wabigenza gute kandi wabihakanye ariko hari inkuru nyinshi bakora nta mashusha hari bari gushingira ngo yavuze uriye yavuze ashobora kuyabika muri boxeye muri a korbe yatoka hanu muri nani muri bwate ibyo zose urabizi ko zitaba zifite imenyetso nk'ibyo ibiretse gake rero nada kubwira umunyamakuru ataye inkuru ese ubundi umunyamakuru yashare na gusenya itorero ngo supretext ko ngo asenya itorero asanda rimwe mwaryisenyeye mwe mwagisenyaje gutara makuru abaje kugaze babikoze muri gobyore nange ndabibonye kubera ko mfite urusengero urufunguzo rw'urusengero n'ababya approve amajwi arayafite birasohotse wowe wanze kubivuga sawa iyo ni balance yawe we ukuri kwe nyuma yuko bihakanye nyamara abaturage bavuga gutya bahasengera ndetse dore nicyo bimenyetso ntabwo bitangaza rega ngo bije hari ya gutese yada afite imenyetso sibwo murega mukamutsinda ndi ku munyamakuru wataye inkuru cyangwa akoze ibyo biganira afite na proof kuki mufata nkaho yagumuye abantu babanga kuki mufata nkaho ariko ibimenyetso wabikuye yabikuye yese yabura gute muri leta y'ijuru ibimenyetso bisoka bikajya mu maboko y'abapagani gute byakozwe muri leta y'ijuru byakozwe muri leta y'abanyamubiri oya byakoreye ibyo bintu ni naferi za leta y'ijuru zaje mu maboko y'abapagani gute apostola ndagushimiye twa batuzuzwa umwuka wera baterekwa muri make kuri wowe urabona badafite umugambi wo kubaka itoro bafite umugambi wo kugira ngo nyine igitangaza makuru gikomeye bashinzwe kubaka itoro bashinzwe gutangaza ibyanyuranyijwe n'itoro kandi rero ibyo bashinzwe atari byo dushinzwe tugomba kubacenga no mwakoze ibinyuranye n'imaha n'amahame yanyu ayacu rero nitwe tugomba kuyamenya sibo niyo noro bayamenye yabarenze iyo abanyamakuru bakoze amakosa mu mwuga wabo w'abanyamakuru wari wabona itoro rijya gukemura ibyo muri RMC muregahe muratuvogeye muregahe ntabwo tujya gukemura ibibazo byabo hagati yawe ikiganiro nze kujyahamagara maze kirofasi barore ushinzwe RMC kurega ni ikintu kimwe abanyamakuru babiri uburyo muregana abanyamakuru babiri hataje mu pasteur nta nkuru badukozeho bashkwanye bagashyamirana bakaba bafitanye ikibazo muri RMC wari wabona abapasteur baza bakinjira muri dilo yanyu hagati abanyamakuru ariko mwe muvogere itorero ariko none se bwanyu bw'abanyamakuru urwego rwanyu abanyamadini n'urwego rw'abanyamakuru nuruhe ijisho rya rubanda ubwo rero uzubizanye muri urwo rwego niko mbizanye iyo ushatse uvuga ngo nkurikije autorite na juridiction yanjye yitwa ubunyamakuru nzakora tuso kimeshante icyo gihe nawe naguye ngo uremera pasiteri n'aba ari ku ruhimbi nawe azakwangishe abakristo yakabikora si inkuru kintu umunyamakuru ni inkuru akabikora alright ndagushimira kose ntabwo byaba ari byiza uko byamera kose rero ngiye navuga ngo amatorero amatorero nakore kinyamwuga ahisha abanyamakuru ibyo bagomba guhishwa abacenga kinyamwuga cyokoze nabacenga umunyamakuru akamucengura yihangane asenga Imana imukize icyo gisebo izamusigikize icyo gisebo ariko ntago nemerera abanyamatorero kwiexpose ku banyamakuru hanyuma ariko umunyamakuru kubwira ngo nutampereza ndakurangiza nuko utarabwirwa iyo jambo utamuhereza iki nese ndi kuvuga ibintu mpimbye murya utamuhereza iki umva umunyamakuru akaza akakubwira ati njyewe mfite ivi na ivi inkuru nyinshi zanzura bizi yakurangiza ati rero nutampereza hari ababwirwa gutyo se harabuzi reka mvuge ibingibi ariko maze abanyamakuru maze kwimana abanyamakuru cyane uri kubimana cyane n'abimana kandi twe dufite uburenganzira bwo gutara amakuru bafite uburenganzira bwo gutara inkuru iri balanced natwe dufite uburenganzira duhabwa n'ijuru bwo kuyabima amakuru no kuyabahishenga kubwo kurinda itorero n'umukumbi apostol turagushimiye cyane hanyuma hagati aho ngaho rero uyu yagitwaza imikoze baramubwira byandi by'isanduku kandi byari bihimbano ngo ariko iyi nkuru ngo ukuntu ikoze ngo tuyisohoye hanze ngo urabona uri kuri hit yigeze kubikomoza avuga ati abantu babaza bavuga gutya na gutya so mu magambo makeya rero nimba umuntu avuga ngo nakurangiza nakumanura nagukubita hasi ntabwo mvuze ngo bose barabikora nakuzimya abo bantu bashaka kuzimya nitubita ko neza tubafate nk'abakunzi nshuti bakundira umunyamakuru nta umunyamakuru w'umwuga avuga gutyo nta ubaho none se mvuze umwuga ibijya muri media wagize ngo bibrandinze byanditse ngo wayikoze inkuru n'umunyamwuga yakorwa n'utari umunyamwuga yakorwa
inkuru mwugira garagara ubu nanye mfashaga telefone kanye nkabigira gutya gashobora kuzenguruka kanarenga nabo witaba umwuga icyo ako kantu kandi nabyo birabibaye ugafashe gutyo ntagara ko umwuga nyine wakabimenye none se aka video yo aka video kasotse wagize ngo kaza kanditseho nyine wagakoze wari wakoze cyane wagakoze si umwuga ariko umunyamakuru akora kinyamwuga ndabitandukanyije ikibazo uri kwihisha muri utwo tuntu twitwa umunyamwuga nge ndi kureba damage abanyamakuru mukora amadini akora kinyamwuga y'Imana makuru siko damage mukora kwitorero intambara rero damage mukora kwitorero nge nizo ndi kureba cyane ukambwira ubunyamwuga ubwo bunyamwuga nibuza kubaka itoro nimba ryo mwasenye nimba ari umuryango mwasenye ntago oye cyo mubwira kwisenya kwa mbere nuko twaretse makuru akabageraho inshingano buri aho byapfire naho ngaho na ibyo kuvuga ngo byakozwe byo murakoze tugushimiye pasteur ayishyiramo Imana ikamubabarira ahubwo ikibazo damage yakozwe n'uburyo wabitangaje wakoze kwita butume bwacu mu Kwizera Yesu TV eh ariko nawe uzashaka umuntu uzaza kwatura mu izina ry'abanyamakuru yuko ibintu byose murabitabagura mukabisenya kandi kubyubaka mu ntago muboneka bisenya kandi mwe rimwe mwisenye munyamakuru se afite uruhare rwo gutuma ukora amadega atandukanye no kwizera Yesu Kristo icyo mvuga ni kimwe yes uyu aba bashumba nibige kubacenga bigisha abakristo babo kubahisha makuru kubera yuko ibyo sibyo byubaka urusengero sibyo byubaka itorero sibyo byubaka umukumbi wa Kristo mu byukuri abanyamakuru babaje mbese bige kuko nibababemo mbarimo mbazi mbese bamenye kubajerera kuko ngo tangaza ibyo nubikora babwo uzatanza amakuru yoroshye cyane ndagushimiye nimbikora za bizagenda gute uzatanza amakuru mu bundi buri abanyamakuru mbese uskwari nugukanga ngo rekuse kutemerere kubimisha amakuru keretse amakuru nuzi ko bihanwa keretse uririmba habyuze se privacy baho Privacy. Erega abanyamakuru. Si inkuru. Abanyamakuru uburyo ikankubwira. Abapastor nitwe twanditse etika zitangaza makuru. Etika zanyu mwaragiye muzishyiramo mutamwe mushyiramo na ngenda. Bera inshingano zacu no kubereka ngo ahangaha ntago mwari. Wakoze cyane hano ni ntambara ababibona mu bunyako dushoje rwose fata gishaka komeza kwita abanyamakuru. Natwe abanyamakuru ati bunyamwuga burakorwa ariko man ubushaka. Uzi uburyo bivuna kuba pastor? Uzi uburyo bivuna kuba apostle? Ariko umuntu akajyara kuri mikoro gashaka guhitanga guzimya. Urakoze. Turagushimiye. Zimye umuntu Imana yateguye imyaka 10 zamuka akanyara ashaka amavuta ukazuje kuzima. Wakoze kwitabira utubira imvura imvura itubire nabo. Ahubwo abanyamakuru bazimye Imana igi n'abahamye. Inahabahana. Naho se abashumba n'abatarengera. Abashumba se n'abayobozi b'amatorero bizimya bitaka hanze. Genzi n'abanyamakuru. Abazi inkuru runaka iri komprometa ku bakozi b'Imana ntayisohore. Akavuga to ya ibi byo byashyira isura mbi ku itorero tunavuye kuri ya wabikoze nkawe oya turashye mu byukuri uyu muntu agaragaje yuko afite uretse no ku umutangaza makuru afitemo n'ubukristo uko turi vuga itangaza makuru rya Gikristo somehow kuri kote zimwe ariko itangaza makuru rya Gikristo ni rya sekera bisige bikora kimwe byarayoberanye apostle wakoze twagushimiye cyane dukeneye abanyamakuru buzuye umwuka wera dukeneye abanyamakuru berekwa dukeneye abanyamakuru bafite ubwenge bwa kiyobozi tugushimiye ko utabitumire ku Kwizera Yesu TV mwakoze ndagukunda wakoze kunchokoza warunchokoza narindakaye wona ndimbyumvise oh nanye ndagukunda cyane iyo utaba umunyamakuru kabisa ariko abanyamakuru nyine mwarakanze nabandi ariko umuntu wese ufite ibyo akora bigifite aho bihuriye n'abaturage aravuga ati bano bantu eh sawa ubwo rero wakoze twagushimiye bakumvise ko utanze message ari nibindi mukora byiza hari nibindi mukora mwatumye natwe dutwika mwatumye tumenyekana abanyamakuru ntabwo nabavuga mabi gusa ariko namwe mujye mugira akabanga namwe mujye mushungura rwose apostle Mutabazi turagushimiye cyane mukora murakoze turamushimiye apostle Mutabazi yari ntambara kugira ngo dukore ikiganiro kijyanye n'itangazamakuru n'amadini n'amatorero ari apostle nawe afite ukuntu abirimo cyane ntabwo byari koroha nyine mwabibonye ko bitoroshye mutange komantere rwose ibyo akeneye ko bishwe ubusukeye ko utuntu twanye twose nakemera ko tujya kuri media ntacyo Imana izabindinde ndari senze Imana izabandinde murakoze cyane tubashimire mwese mukomeze bare latwe ku Kwizera Yesu ariko twa mukeneye ko duhisha twanye buriye ariko nyine ko ari mwe mutangaza amakuru kandi abanyamakuru bagenzi banyu bakaba babi kavaringa ibanga ry'akazi nyine ariko uko byamera kose aracyakomeje kuvuga nakomeje kugaruka ko abashumba birinde gukora mabi nayabaye bayahishe kinyamwuga bahisha abanyamakuru ariko nabacika akagira mu kubanyamakuru mu barakari akoze cyane mwakoze mukomeze bane natwe ku Kwizera Yesu TV turabakunda Clement bagiye mahe ndabashimiye ndetse na Mutabazi twagushimiye wakoze cyane
utanze ibitekerezo bikomeye cyane abadukurikiye babijije nko kagira imana mwe ubu nuko akubwa mw'imana intambara rero bakeneye kwiga politique na diplomacy niba tabibona cyane kuki batigitangaza amakuru na communication wakoze cyane urumva niba tabimenye uramugonga bye mwakoze ibihe byiza kuri mwese imvura imeze na